ni nyuma y'ibibazo byinshi byari bimaze igihe ndetse no kutabasha kubyumvikana ko ari kumaze ibyumweru byinshi, ariko noneho Ubudage bwashyizeho bwemera kuva kwizima bushyigikira ko ibi bifaru byo mu bwoko bwa Leopard byoherezwa muri Ukraine, nayo yakomeje kubisaba cyane kuko ngo biri mu bya mbere bihambaye biriho kwese, kandi nanone bikoranye ikoranabuhanga ryose rituma bitoroha no kubisenya kandi bikihuta cyane nubwo biremereye kubera ubunini bw'umubyemba w'ibyuma by'umutambendwa bikoranye. Ubundi bigaca hose haba mu mazi ku butaka ibishanga n'imisozi bikarasana kandi bisaso byabyo bukana bukomeye bw'isenya kandi mu ntera ndende, ibi byose bikabihindura rero bigenda shyikirwa ku rugamba muri ibi bihe ku buryo ahubwo bitanafite byinshi byagereranywa nabyo. Ibyo ni ibifaru rero ingabo za Ukraine zakomeje gusaba cyane ko zahabwa ngo zabyizeho neza basanga biri imbere cyane ku rutonde noneho rw'intwaro bakeneye kubera ko ngo byazabafasha guhindura byinshi mu ntambara n'Abarusiya. Chancelier w'Ubudage Olaf Scholz ubunoneho nawe akaba yatangaje kuri uyu wa gatatu kwagiye koherezwa ku ikubitiro ibifaru nk'ibyo ngibyo Leopard 214 muri Ukraine, kandi Ubudage kubera ko ari nabwo bufite umwihariko kuri ibi bifaru kuko ari bwo bwabikoze, abo bwabigurishije bakaba batari bemerewe na gato gufata ibyo baguze n'Ubudage byo muri ubwo bwoko bwa Leopard 2 cyangwa se nabo ubwabo niyo babikora ngo babe babyoherereza Ukraine Ubudage butabitangiye uburenganzira. Ibyo rero Ubudage bwari bwarabyanze buranangira kubera ko nyine ari n'ibifaru birimo ntwaro za nyuma zihambaye mu zirwanishwa ku butaka kugeza ubu ngubu, kandi bikaba bitari byarigeze byumvikanwaho na gato ko zahabwa Ukraine, kandi n'Uburusiya nanone bukaba bwarakomeje kwihanangiriza ibyo bihugu byose bisanzwe bifasha Ukraine busaba ko bitaha ingabo za Ukraine ibyo bifaru bya Leopard 2 kugira ngo bishoboke. Rero n'Ubudage gusabwa agombaga kubanza kubyemera bukabitangira uburenganzira bwaratinze buranangira, kandi bubuza n'ibindi bihugu byose bibitunze kudahirahira gato babihaye Ukraine. Izo rero ni nazo nkomye byarangiye zivangweho noneho kuri uyu wa gatatu kuko Ubudage bwabyemeye ababifite bose bashaka no kubihaye Ukraine, ubwo bakaba noneho bashobora kubyoherezayo. Abasirikare ba Ukraine ku ruhande rwabo barabyinye insinzi ikomeye ngo ibyo birabaho ubushobozi buhambaye bwo guhabya Abarusiya muri iyi ntambara no kubashoshobikana mu bice bakigenzura kugeza amagingo aya. Ibyo bifashweho umwanzuro mu gihe n'ubundi bihugu byinshi byatangiye urugendo rwo koherereza Ukraine ibifaru byose bifite by'ikoranabuhanga rigezweho. Abafaransa nabo baritegura guha Ukraine ibindi bihambaye byo mu bwoko bwa Leclerc bari barimye Ukraine. Abongereza nabo byabo bihambaye bafite kugeza ubu ngubu biteguye kubyoherereza Ukraine nk'uko Leta Zunze Ubumwe za Amerika nazo ziteguye kohereza ibifaru byabo byo mu bwoko bwa M1 Abrams. Ubutaka bwa Ukraine bukaba bugiye mu mesi iri imbere gutegetswa bidasanzwe n'umurindo ukomeye w'ibifaru by'amoko yose, kongeraho n'ubukana buhambaye bw'ibisasu byabyo byeteguye guhindukiza ubwo butaka nyire bwa Ukraine mu ntambara n'Abarusiya. Ni igice gishya cy'imirwanire kuko indegezo zarangije gukoreshwa hahagurutswa za drone z'amoko yose zirimo n'iz'ubwiyahuzi. Ubu rero ibifaru nibyo bigezweho bikaba bigiye kwinjira mu mirwano byeruye ihambaye byifashishwa no mu gusenya ibirindiro ku mpande zombi. Mu gihe Uburusiya bwari bwanashimye cyane kuba Ubudage bwaranze ko ibyo bifaru bya Leopard 2 byashorwa muri iyo ntambara, ubu rero kuva Ubudage nabwo bwavangeho izo mbogambizi bikaba bigiye koherezwa ku bwinshi muri Ukraine. Umuvugizi w'ibiro bya Perezida Vladimir Putin bwana Dmitry Peskov akaba avuga ko n'ubundi ari uko byari kugenda nta kundi ngo bari bazi neza ko Ubudage butazakomeza kubitambamira kubera n'igitutu gihambaye cy'ibindi bihugu byo mu burengerazuba bw'isi. Ubwo rero ngo nta n'icyatunguye cyane ubutegetsi n'igisirikare ku ruhande rw'Uburusiya. Peskov nawe ati kigiye gukurikiraho noneho nuko natwe ari ukwitegura gusenya ibyo bifaru kugeza ku cyanyuma bigahindurwa byose byuma byo gucurama ibindi bikoresho bitagira icyo bimazwa ku rugamba, kandi ibyo ntabwo bizatunanira tuzaho tuzabyohereza bihahurire tubishumikiraho. Dmitry Peskov atumura avu burengerazuba bwese bushishikara ryo kohereza ibifaru nk'ibyo ngibyo by'intambara muri Ukraine no kwizera ko hari icyo bizahindura cyihariye. Bisa naho wagira ngo n'ubwambere ibifaru bigiye kurwanishwa cyangwa hari bakaba bizera ko nta kibaho cyabitangira wenda nk'uko byari bimeze ubwo byadukaga bwa mbere ku rugamba mu ntambara ya mbere y'isi. Peskov ngo aributsa ko hashize imyaka irenga ijana ibifaru nk'ibyo ngibyo birwanishwa mu ntambara zabereye mu bice byose by'isi, ngo n'ikoranabuhanga iryo rishaje kandi n'Abarusiya ngo bakomeje kubikora igihe cyose ku bwinshi, ngo bakaba basanzwe basobanukiwe neza n'uko ibifaru birwanishwa ndetse n'uburyo bwifashishwa mu kubihindura imfabusa ku rugamba. Uwo ni Peskov uvugira ibiro bya Perezida Vladimir Putin mu Burusiya. Nyamara ku ruhande rwa Ukraine ntabwo ari uko ngo ibintu bimeze kimwe, ariko kandi nabo bose bakomeje kuyifasha n'ubundi mu ntambara bongo basanga ubwinshi bw'ibifaru nk'ibyo ngibyo bigezweho buzahindura byinshi cyane, kandi bikabasha no kwirukana ingabo z'Uburusiya mu bice byinshi bakigenzura kugeza ubu ngubu muri Ukraine.
Ubudage bwari bwaranze Burundi gutanga ibifaru byabwo bigezweho bya Leopard kabiri kuko kimwe n'abandi bwavuze ko biri mu ntwaro zihambaye ubutegeze bwifuza ko byabarizwa mu maboko y'ingabo za Ukraine muri ibi bihe by'intambara n'Abarusiya ngo kuko bwasangaga ibyo ngibyo bishobora gutuma n'Uburusiya bufata ibindi byemezo bishobora no gutuma bakenjira byeruye mu ntambara n'umuryango wo gutabara na Otan ariko ibyo ngibyo nanone Chancellor Olaf Scholz akaba yageze aho ngaho avuga ko bamaze igihe kinini babisesengurira hamwe n'abandi bafatanyabikorwa b'Ubudage mu by'umutekano n'igisirikare hanyuma ngo bakaba barasanze ari ngombwa ko ibyo bifaru noneho babiha Ukraine koko kandi ngo byatekerejweho neza amaze Ubudage busanga Ukraine itakomeza guhabwa intwaro z'ubukana buto koko n'izishaje mu gihe Uburusiya bwo budasiye bagusohora mu bubiko intwaro zabwo zose zigezweho akaba ari nazo burwanisha muri Ukraine ngo bikomeje gutyo byatuma gutera inkunga igihugu cya Ukraine hatarebwe ku ruhande rw'intwaro zikomeye zayiha insinzi nabyo ngo kwaba ari ugukora ubusa aho ngaho akaba ari naho Ubudage bwahere bugira buti ibyo bifaru noneho turabakomore ababishaka bose mu bifite ni mu byohereze ku ngano yabyo yose mushaka muri Ukraine natwe tugiye ko byoherezayo hagataho ngaho Ubudage ngo bwaba bwarabanje gusaba ko mbere y'uko ubwo bwoko bw'ibifaru byabwo bya Leopard kabiri byoherezwa muri Ukraine Abanyamerika nabo ngo bagomba kubanza kohereza ibyabo bigezweho byo mu bwoko bwa M1 Abrams kugira ngo bye kugaragara nkaho Ubudage ari bwo buhoruranyizo ntwaro zigezweho bwonyine kuko ngo nta nicyo bushaka kwitirirwa na kimwe mu byabera mu ntambara yo muri Ukraine ibyari byo byose naho bamwe mu bategetsi bo ku rwego rwo hejuru muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bo hafi cyane ya Perezida Joe Biden nabo bemeje ko ubwo bagomba kohereza koko nabo ibyo bifaru muri Ukraine kugira ngo n'Ubudage bubyoherezeyo ibyo byose biratuma n'umubare w'ibifaru bigezweho Ukraine yitegura kwakira nabyo biba byinshi bivuye imihanda yose y'isi ku ruhande rwabo abanya Ukraine bo barabyenera ku rukoma muri uwo mujyo ubwo kandi ku rundi ruhande ni nako abongereza nabo biteguye koherezayo muri Ukraine ibifaru karundura byabo byitwa Challenger 2 waba utunze ibikoresho bya Apple ukaba ugihangayikishwa n'amashajeri apfa buri kanya hari amakuru dafite iFix Technology Limited imaze imyaka irenga itanu ikemura mwe n'ibyo bibazo ubu tuvugana kanda www.ifix.rawa bikemuka ako kanya ku bindi bikoresho byose bya Apple nta handi wabariza ni muri iFix Technology Limited we are Apple Devices Experts ubwo rero ibyo byose nibihurira ku rugamba muri Ukraine bihanganye n'iby'Abarusiya nakabuza nimwe mu ntambara ikomeye cyane y'ibifari ishobora gufata isura y'ibyabereye Kursk mu ntambara ya kabiri yese n'urugamba rwabaye kuva ku itariki 5 y'uko akarindwe rusozwa ku ya 2023 mu gihumbi 1943 aho ngaho icyo gihe hahuriye cyarimwe ibifari 6,600 byose maze mu kwasanya no guturagurika hagati yabyo mu rusaku ruhambaye inkuru inkuba mu kirere hahise haduka noneho mu kirere indege 4,000 zose z'intambara kugira ngo zirinde uruhande rw'ibifaru byazo mu kanya gato gusa hahuriye abasirikare 2,000,000 bose maze nabo bahanganiraho ngaho ibifaru bya mbere byinshi byari bihuriye mu mateka yose y'intambara birahakocoranira karahava akaba ari narwo rugamba rwa mbere ruhambaye rwabayeho mu mateka y'intambara y'ibifaru byinshi uko ngo uko byari bihuriye hamwe mu rwamu rukomeye rw'ibinyururu bikururukaho n'umutonto mukomeye wa moteri zabyo urusaku icyo gihe rwahabarijwe nta handi na hamwe rurumvikana mwese kugeza ubu ikirere icyo gihe cyahindutse umukara kirejema bidasanzwe kubera ubwinshi bw'ibifaru byahatwikiwe bisandarana n'ibi hombe bya litero nyeshe za vidange na carburant byari bipakiye aho rero marathon yo kohereza ibifaru byinshi bihambaye uko nguko muri Ukraine kubakurikiranye byinshi mu mateka y'intambara mwese n'amasiganwa no kurushanwa gushushanya urugamba nk'urwo rwa Kursk mu ntambara ya kabiri yese aho Kursk n'ubundi ne mu Burusiya bwobo ngobo icyo gihe hari mu bumwe bw'abasoviyeti birumvikana Ibindi bihugu rero bifite ibyo bifaru bya Leopard kabiri bifite umwe hariko n'Abadage kuko ari bo babihembye ibihugu bitandukanye birimo nka Pologne byari byarakomeje gusaba uburenganzira w'Ubudage ngo bibijyane muri Ukraine ababitunze babishaka rero ubwo Ubudage bwabakomoreye Uburusiya bukomirwa bakaba bagiye gutangira kubyohereza muri Ukraine ni mu gihe kugeza ubu ngubu bari ibihugu bigera muri 20 mwese bitunze ubwo bwoko bwihariye bw'ibifaru bya Leopard kabiri ibihugu birimo Ubudage ubwabwo Turkiye Uswisi, Portugal, Qatar, Singapore, Suède, Autriche, Canada, Chili, Danemark, Espagne, Finland, Ubugiriki, Hongria, Indonesia, Norvège, Ubuholandi na Polonye nyine. Dusoza rero uretse kwitegura ubwo kubona urugamba ruhambaye rw'ibifaru muri Ukraine
ibindi byihariye ibi bifaru bigarukwaho cyane Kongo ko bya Leopard kabiri Ukraine yitegura kwakira bifite nuko kugeza ubu ngubo biri mu myanya ya mbere y'ibihambaye biriho kwese biraremereye cyane kuko bikozwe mu byuma byinshi bisobekeranije icyarimwe ibyo ngibyo bigatuma bihinduka umutamenwa mu buryo bukomeye ku buryo bisaso byinshi bibyituraho bigahinduka ubusa hafi nk'amazi ku mugongo w'imbata ikindi nuko kugeza ubu ngubo Abarusiya nta gifaru na kimwe kezwe bafite cyagereranywa nabyo kuri iyi ngingo bikaba nanone ibifaru by'umuvuduko w'ibirometero byagera muri 72 byose ku isaha imwe cyangwa se nanone 31 ku isaha biramutse bigenda bisubira inyuma kandi ku muhanda naho byaba biri mu mazi cyangwa se mu bishanga n'imisozi aho birwanira aho ngaho bikaba byageza ku muvuduko w'ibirometero 45 ku isaha birenzaho nanone ikoranabuhanga ryihariye kandi rigezweho cyane ryo kuba babitwaye bahita bagira n'uburyo bubafasha kureba neza cyane mu ijoro ku buryo nabwo byakomeza intambara yabyo nta kibazo niyo byaba ari nijoro ibibunda byabyo nabyo nibyamuzinga rutura by'umunwa munini ndetse n'uburebure buhagije bikanapakirira icyarimwe bisasu biremereye bigera muri 42 byose mbere yo kuba byapakirwamo ibindi kandi bikarasa kure cyane mu gihe binabasha gukorera intambara mu rugendo rw'ibirometero 450 byose nta kindi bisabye na kimwe cyabyongerwamo nk'amavuta cyangwa lisansi ibisaso ndetse n'ibindi birasa kandi bisaso mu buryo buri smart kubera ko biyoboranwa ikoranabuhanga ryo ku rwego rwo hejuru rituma no guhusha kwabyo gushyirwa hafi kuri ntako igifaru nk'icyo kimwe cyonyere gusa cya Leopard kabiri kiraguragera muri miliyoni 5 zose z'amayuro ni miliyari 5 z'amafaranga y'u Rwanda ashorwa muri ayo matoni y'ibyuma bikururuka kumenya ururu kugifaru kimwe kandi mwese kugeza ubu ngubu hamaze gukorwa ibifaru nk'ibyo bigera mu 3,500 Zelensky wa Ukraine arasezeranya bose ko nabona gusa ibyo bifaru 300 byonyine bakabasha kubimugezaho koko kandi ku gihe ngo isoma za ingabo z'Abarusiya abashusho bikana kugeza kuri cyane y'imipaka y'igihugu cye ngo iryo rizahinduka isomo rya gisirikare rizahora ribarwa mu mateka yose yese kandi rikigishwa mu mashuri y'amateka n'intambara mu bisekuru byinshi bizakurikiraho inkuru yemeza kwizabarwa mu busaza bw'abataravuka n'ubu ibyo rero ntabwo ari uko ngo Uburusiya bubibona nabwo ngo burabitegereje hafi kimwe nuko Ukraine nayo ubwayo bitegereje ariko bwo ngo bukaba bubitegereje kugira ngo babishumike babihindure inyuma zo gukora n'imbabura ni intambara igiye kugera mu gice cyayo gihambaye cyane noneho cyo gukocora na kwecyoma n'ifituritse ibisaso bibishumika intambara y'ibifaru babiri baburana igihe cyose umwe yigiza nkana iminsi iri imbere izabarwamo ko kw'inkuru yuko bizagenda iFix Technology Limited. Turacuruza kandi tukabakorera ibikoresho byose bya Apple mu gihe wahura n'ibibazo by'ibikoreshereze yabyo cyangwa se ukundi kwangirika. Mac computer, iPhone cyangwa iPad ni ibikoresho twe dufite mu bunararibonye bw'imyaka myinshi. Turabafatanya bikorwa kandi ba Positive BGH. Turahari ngo tubakemurire ibibazo byose mwagirana n'ibikorere ya computers z'iki kigo. Hanyuma kandi dutanga n'amahugurwa ku banyeshuri n'abandi mwese mwifuza kugira ubumenyi buhagije mu gukora ibikoresho bya Apple byaba byangiritse cyangwa se no kubisubiza imikorere ikwiye y'umwimerere wabyo. Tubarizwa muri Atene Building, etage ya kabiri, mu cyumba 050. Waduhamagara kandi kuri 0788 44 21 2727 cyangwa nanone kuri 0788 44 24 63. iFix Technology Limited. We are Apple devices experts.